kubara igice cya makumyabiri na gatanu. Abisirayeli baguma i Shitimu, abantu batangira gusambana n'Abamowabukazi kuko babararikaga ngo baze mu itamba ry'ibitambo by'imana zabo. Abantu bagatonora bakikubita hasi imbere y'imana zabo. Abisirayeli bifatanya na Bali y'i Pewori bikongereza uburakari bw'Uwiteka. Uwiteka abwira Mose ati, teranya abatware b'abantu bose, umanike abakoze ibyo imbere y'Uwiteka ku zuba, kugira ngo uburakari bw'Uwiteka bwinshi uve ku Bisirayeli. Mose abwira abacamanzi b'Abisirayeli ati, umuntu wese muri mwe yice abo bantu be bifatanyije na Bali y'i Pewori. Umwe mu Bisirayeli araza azanira bene wabo umumidiyanikazi mu maso ya Mose no mu iteraniro ry'Abisirayeli, baririra ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Finehasi mwene Eliyazari wa Aroni umutambyi abibonye ahaguruka hagati mu iteraniro, yenda icumu akurikira umwisirayeli mu ihema abahinguranya bombi, uwo mwisirayeli n'uwo mugore rimufata ku nda ye. Mugiga ishira ubwo mu bisirayeli, abishwe na mugiga iyo bari inzovu ebyiri n'ibihumbi bine. Uwiteka abwira Mose ati, Finehasi mwene Eliyazari wa Aroni umutambyi atumye uburakari bwanjye buva ku bisirayeli, kuko yafuhiye ifuhe ryanjye muri bo, agatuma ntarimbuza Abisirayeli iryo fuhe ryanjye. Nuko none vuga uti, dore muhaye isezerano ryanjye ry'amahoro, rizamubera hamwe n'urubyaro rwe isezerano ry'ubutambyi buhoraho, kuko yarwaniye Imana ye ishyaka agahungirira Abisirayeli. Wa Mwisirayeli wicanywe na wa Mumidiyanikazi yitwaga Zimuri mwene Salu, umutware w'inzu ya ba sekuruza wo mu Basimeyoni. Uwo Mumidiyanikazi wishwe yitwaga Kozibu mwene Suri, wari umutware w'ab'inzu ya ba sekuruza y'Abamidiyani. Uwiteka abwira Mose ati, girira Abamidiyani nk'ababisha ubice, kuko biyerekanishije ko ari ababisha banyu kubohesha uburiganya mu by'i Pewori no mu bya Kozibu mushiki wabo, umukobwa w'umutware w'Abamidiyani wishwe ku munsi wa mugiga yazanywe n'iby'i Pewori. Kubara igice cya makumyabiri na gatandatu. Hanyuma ya mugigiyo, Uwiteka abwira Mose na Eliyazari mwene Aroni umutambyi ati, mubare umubare w'iteraniro ry'Abisirayeli ryose bamaze imyaka makumyabiri bavutse cyangwa isaga, abo mu Bisirayeli bose babasha gutabara, mubabare nk'uko amazu ya ba sekuru ari. Mose na Eliyazari umutambyi bababwirira mu kibaya cy'i Mowabu kinini bari kuri Yorodani ahateganye n'i Yeriko bati, abamaze imyaka makumyabiri bavutse cyangwa isaga aribo babarwa, uko Uwiteka yategetse Mose n'Abisirayeli bavuye mu gihugu cya Egiputa. Rubeni niwe wari imfura ya Isirayeli. Bene Rubeni ni aba: Henoki wakomotsweho n'umuryango w'Abahenoki, na Paru wakomotsweho n'umuryango w'Abaparu, na Hesironi wakomotsweho n'umuryango w'Abahesironi, na Karumi wakomotsweho n'Abakarumi. Iyo niyo miryango y'Abarubeni. Ababazwe bo muri bo bari inzovu enye n'ibihumbi bitatu na magana arindwi na mirongo itatu. Bene Paru ni Eliyabu. Bene Eliyabu ni Nemuweli na Datani na Abiramu. Abo ni bo Datani na Abiramu babandi bahamagarwaga mu iteraniro bagomeye Mose na Aroni, bafatanyije n'iteraniro rya Kora ubwo bagomeraga Uwiteka, ubutaka bukasama bukabamirana na Kora ubwo iryo teraniro ryapfaga, umuriro ugakongora abagabo magana abiri na mirongo itanu bakaba akabarore, ariko abahungu ba Kora ntibaragapfa. Bene Simeyoni nk'uko imiryango yabo iri ni aba: Nemuweli wakomotsweho n'umuryango w'Abanemuweli, na Yamini wakomotsweho n'umuryango w'Abayamini, na Yakini wakomotsweho n'umuryango w'Abayakini, na Zera wakomotsweho n'umuryango w'Abazera, na Shawuli wakomotsweho n'umuryango w'Abashawuli. Iyo niyo miryango y'Abasimeyoni, bose bari inzovu ebyiri n'ibihumbi bibiri na magana abiri. Bene Gadi nk'uko imiryango yabo iri ni aba: Sefoni wakomotsweho n'umuryango w'Abasefoni, na Hagi wakomotsweho n'umuryango w'Abahagi, na Shuni wakomotsweho n'umuryango w'Abashuni, na Ozini wakomotsweho n'umuryango w'Abaozini, na Eri wakomotsweho n'umuryango w'Abeli, na Arodi wakomotsweho n'umuryango w'Abarodi, na Areri wakomotsweho n'umuryango w'Abareri. Iyo niyo miryango y'Abagadi. Ababazwi bo muri bo bari inzovu enye na magana atanu. Bene Yuda ni Eri na Onani.
Eli na Onani bapfiriye mu gihugu cy'i Kanani, bene Yuda nk'uko imiryango yabo iri nabo. Shera wakomotswe n'umuryango w'Abashera, na Peresi wakomotswe n'umuryango w'Abaperesi, na Zera wakomotswe n'umuryango w'Abazera, bene Peresi naba. Hesironi wakomotsweho n'umuryango w'Abahesironi, na Hamuri wakomotsweho n'umuryango w'Abahamuri. Iyo niyo miryango y'Abayuda. Ababazwe bo muri bo bari inzovu 7,500. Bene Isakari nk'uko imiryango yabo iri nabo. Tola wakomotswe n'umuryango w'Abatora, na Puwa wakomotswe n'umuryango w'Abapuwa, na Yashubu wakomotswe n'umuryango w'Abayashubu, na Shimuroni wakomotswe n'umuryango w'Abashimuroni. Iyo niyo miryango y'Abisakari. Ababazwe bo muri bo bari inzovu 6,400. Bene Zebuluni nk'uko imiryango yabo iri naba. Seredi wakomotsweho n'umuryango w'Abaseredi, na Eroni wakomotswe n'umuryango w'Abeloni, na Yahileri wakomotswe n'umuryango w'Abayahileri. Iyo niyo miryango y'Abazebuluni. Ababazwe bo muri bo bari inzovu 6,500. Bene Yosefu nk'uko imiryango yabo iri ni Manase na Efurayimu. Bene Manase naba. Makiri wakomotswe n'umuryango w'Abamakiri, Makiri yabyaye Gileyadi, Gileyadi yakomotswe n'umuryango w'Abagileyadi, bene Gileyadi naba. Yezeri wakomotsweho n'umuryango w'Abayezeri, na Heleki wakomotsweho n'Abaheleki, na Asiriyeli wakomotsweho n'umuryango w'Abasiriyeli, na Shekemu wakomotsweho n'umuryango w'Abashekemu, na Shemida wakomotsweho n'umuryango w'Abashemida, na Heferi wakomotsweho n'umuryango w'Abaheferi. Selofehadi mwene Heferi ntiyabyaye abahungu, ahubwo yabyaye abakobwa. Kandi abakobwa ba Selofehadi bitwa Mahila na Noa, na Hogila na Miruka na Tirusa. Iyo niyo miryango y'Abamanase. Ababazwe bo muri bo bari inzovu 5,270. Bene Efurayimu nk'uko imiryango yabo iri naba. Shutera wakomotswe n'umuryango w'Abashutera, na Bekeri wakomotsweho n'umuryango w'Abekeri, na Tahani wakomotswe n'umuryango w'Abatahani. Bene Shutera naba. Erani wakomotswe n'umuryango w'Aberani. Iyo niyo miryango y'Abefurayimu. Ababazwe bo muri bo bari inzovu 3,250. Abo ni bo buzukuruza ba Yosefu nk'uko imiryango yabo iri. Bene Benyamini nk'uko imiryango yabo iri naba. Bera wakomotswe n'umuryango w'Ababera, na Ashiberi wakomotswe n'umuryango w'Abashiberi, na Ahiramu wakomotswe n'umuryango w'Abahiramu, na Shufamu wakomotswe n'umuryango w'Abashufamu, na Hufamu wakomotswe n'umuryango w'Abahufamu. Bene Bera ni Arudi na Namani. Arudi yakomotswe n'umuryango w'Abarudi, Namani yakomotswe n'umuryango w'Abanamani. Abo ni bo buzukuruza ba Benyamini nk'uko imiryango yabo iri. Ababazwe bo muri bo bari inzovu 4,500. Bene Dani nk'uko imiryango yabo iri naba. Shuhamu yakomotswe n'umuryango w'Abashuhamu, uwo ni wo wakomotsweho n'imiryango y'Abadani nk'uko imiryango yabo iri. Imiryango y'Abashuhamu yose, ababazwe bo muri yo bose bari inzovu 6,400. Bene Asheri nk'uko imiryango yabo iri naba. Imuna wakomotsweho n'umuryango w'Abimuna, na Ishivi wakomotsweho n'umuryango w'Abashivi, na Beriya wakomotsweho n'umuryango w'Ababeriya. Bene Beriya bakomotsweho n'iyi miryango. Heberi yakomotsweho n'umuryango w'Abaheberi, Malikiyeli yakomotsweho n'umuryango w'Abamalikiyeli. Umukobwa wa Asheri yitwa Sara. Iyo niyo miryango yakomotse kuri bene Asheri. Ababazwe bo muri yo bari inzovu 5,300. Bene Naftali nk'uko imiryango yabo iri naba. Yahiseri wakomotswe n'umuryango w'Abayahiseri, na Guni wakomotswe n'umuryango w'Abaguni, na Yeseri wakomotswe n'umuryango w'Abayeseri, na Shiremu wakomotsweho n'umuryango w'Abashiremu. Iyo niyo miryango y'Abanafutali nk'uko imiryango yabo iri. Ababazweho muri bo bari inzovu 4,500. Abo ni bo babazweho mu Bisirayeli, bose bari 6,730. Uwiteka abwira Mose ati, abo aba ari bo bazagabanwa igihugu gakondo nk'uko umubare w'amazina yabo uri. Abaruta abandi ubwinshi uzabahe gakondo nini, abake uzabahe gakondo nto. Umuryango wose uzahabwe gakondo ihwanye n'umubare w'ababazwe bo muri wo.
ariko igihugu kizagabanywe n'ubufindo, gakondo zabo zose zizitirijwe amazina y'imiryango ya ba sekuruza. Uko ubufindo buzategeka, azaba ariko gakondo yabo igabanywa abenshi n'abake. Ababazwe bo mu Balewi nk'uko imiryango yabo iri nabo. Gerushoni yakomotsweho n'umuryango w'Abagerushoni. Kohati yakomotsweho n'umuryango w'Abakohati. Merari yakomotsweho n'umuryango w'Abamerari. Iyi ni imiryango y'Abalewi. Umuryango w'Abalibuni n'uw'Abaheburoni n'uw'Abamahari n'uw'Abamushi n'uw'Abakora. Kandi Kohati yabyaye Amuramu. Muka Amuramu yitwa Yokebedi mwene Lewi. Yabyariye muri Egiputa, abyarana na Amuramu, Aroni na Mose na Miriamu mushiki wabo. Aroni yabyaye Nadabu na Abihu na Eliyazari na Itamari. Nadabu na Abihu bapfuye ubwo boseseraga umuriro udakwiriye imbere y'Uwiteka. Ababazwe bo muri bo bari inzovu ebyiri n'ibihumbi bitatu, abahungu n'abagabo bose bahereye ku bamaze kwezi bavutse, kandi ntibarakabaranwa n'Abisirayeli bandi kuko batahawe gakondo mu Bisirayeli. Abo ni bo babazwe na Mose na Eliyazari umutambyi, babariye Abisirayeli mu kibaya cy'Imowabu kinini bari kuri Yorodani ahateganye n'i Yeriko. Ariko muri bo ntihaba n'umwe wo mu bari babazwe na Mose na Aroni umutambyi babariye Abisirayeli mu butayu bwa Sinayi, kuko Uwiteka yavuze ati, ntibazabura gupfira mu butayu, ntihasigara n'umwe muri bo keretse Kalebu mwene Yefune na Yosuwa mwene Nuni. Kubara igice cya 27. Maze higira hafi abakobwa ba Selofehadi mwene Heferi wa Gileyadi wa Makiri wa Manase bo mu miryango ya Manase mwene Yosefu. Aya ni yo mazina y'abakobwa ba Selofehadi: Mahila na Nuwa na Hogila na Miruka na Tirusa. Bahagarara imbere ya Mose na Eliyazari umutambyi n'abatware n'iteraniro ryose ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Baravuga bati, Data yapfiriye mu butayu kandi ntiyari mu iteraniro ry'abiteranirije kugomera Uwiteka bafatanyije na Kora, ahubwo yapfanye ibyaha bye ubwe kandi ntiyabyaye abahungu. Ni iki gikuza izina rya Data mu muryango we? Ni uko atabyaye umuhungu uzaduhe gakondo muri bene wabo wa Data. Mose ashyira Uwiteka urubanza rwabo. Uwiteka abwira Mose ati, abakobwa ba Selofehadi baburanye iby'ukuri, ntuzabure kubaha gakondo muri bene wabo wa se, uzatume baragwa gakondo ya se. Kandi ubwire Abisirayeli uti, umuntu napfa adasize umuhungu, muzatume umukobwa we aragwa gakondo ye. Nadasiga umukobwa, muzahe bene se gakondo ye. Nadasiga bene se, muzahe ba se wabo gakondo ye. Nadasiga ba se wabo, uzahe gakondo ye mwene wabo urushaho kumuba bugufi mu muryango we, aba ari we uyenda. Iryo ribera Abisirayeli itegeko ritegeka uko baca imanza, uko Uwiteka yategetse Mose. Uwiteka abwira Mose ati, uzazamuke uyu musozi wa Abarimu witegere igihugu nahaye Abisirayeli. Numara kukitegera nawe uzapfa, usange ubwoko bwawe nk'uko Aroni mwene So yabusanze, kuko mwagomereye itegeko ryanjye mu butayu bwa Zini ubwo iteraniro ryitonganyaga, ntimwerekanire kwera kwanjye ku mazi mu maso yaryo. Ayo niyo mazi y'Imiriba y'i Kadeshi yo mu butayu bwa Zini. Mose abwira Uwiteka ati, Uwiteka Imana y'imyuka y'abafite umubiri bose atoranye umuntu wo gutwara iteraniro, wo kubajya imbere ava mu rugo akabahura, no kubajya imbere arugarukamo akabacyura, kugira ngo iteraniro ry'Uwiteka ritamera nk'intama zitagira umwungeri. Uwiteka abwira Mose ati, jyana Yosuwa mwene Nuni umuntu urimo umwuka, umurambike w'ikiganza, umushyire imbere ya Eleyazari umutambyi n'iteraniro ryose, umwihanangiririze mu maso yabo, kandi umuhe ku cyubahiro cyawe, kugira ngo iteraniro ry'Abisirayeli ryose rijye rimwumvira. Kandi ajye ahagarara imbere ya Eleyazari umutambyi, nawe ajye imbere yanjye amumbarishirize kungura inama kwa Urimu. Eleyazari azaba ari we ujya ategeka kwahuka kwabo no gucyurwa kwabo kwa Yosuwa n'Abisirayeli bose, iteraniro ryabo ryose. Mose abigenza uko Uwiteka yamutegetse, ajyana Yosuwa amushyira imbere ya Eliyazari umutambyi n'iteraniro ryose, amurambikaho ibiganza aramwihanangiriza uko Uwiteka yavugiye mu kanwa ka Mose.